Munyemere twerekeze mu gihe twahariye ibikorwa bya muntu byagiye isi akamaro twise habayeho, aho tugiye kugaruka ku buzima n'ibikorwa bya Baden Powell. Uyu ni uwashinze umuryango w'abascout, umuryango kandi ukaba warasakaye hirya no hino mu isi, ukaba kandi uhuje urubyiruko rukora ibikorwa bigamije iterambere n'amahoro. Mugenzi wacu Theoneste Zigama dufite byinshi bitandukanye kuri uyu mugabo. Iyo bavuze izina Baden Powell, benshi bahita bumva umuryango w'urubyiruko rw'abaskuti. Aba basanzwe bakora ibikorwa by'urukundo bigamije iterambere n'amahoro. Muri aka gace kacu habayeho, tugiye kugaruka ku buzima bw'uwashinze uyu muryango Baden Powell. Muraza kumva ibikorwa bye byafashije urubyiruko rw'isi kwiteza imbere. Njye nitwa Theoneste Zigama, iyi ni Isango Star. Baden Powell, ubusanzwe ku mazina ye yahawe n'ababyeyi ni Robert Stephenson Smith Powell, yavukiye mu mujyi wa Londres mu Bwongereza 1857. Se yapfuye uyu Baden akiri muto cyane, kuko yamusize afite imyaka 3 gusa, maze ubuzima butangira kumugora. Gusa yaje kugira amahirwe yo kwiga. Nyuma yo kwiga yaje guhitamo kwibera umusirikare kugira ngo akabye inzozi. Yabaye umusirikare mu ngabo z'igihugu cy'Ubwongereza kuva mu 1876 kugeza mu 1910. Uyu yakunze gukorera ibikorwa bye bya gisirikare mu butumwa yahawe mu bihugu by'Ubuhinde no muri Afurika y'Epfo. Baden yigaragaje cyane mu mwaka w'1899, hari mu gihe cy'intambara ya kabiri y'Ababowazi muri Afurika y'Epfo. Uretse kuba yari umusirikare kandi, Baden Powell yari n'umwanditsi w'ibitabo byigishaga urubyiruko guharanira amahoro, ndetse anakoresha amagambo akomeye ashishikariza abantu gukora ibikorwa by'urukundo no guharanira impinduka nziza. Uyu ikintu isi imwibukiraho cyane ni uko ariwe washinze umuryango w'abaskuti, aho yananditse igitabo kirimo uyu muryango n'amabwiriza ndetse n'inshingano ziranga umuskuti nyawe, byari bikubiye mu gitabo cye yise Scouting for Boys, cyasohotse mu mwaka w'1908. Ubu hari nyuma gato yo gushinga uyu muryango w'abaskuti, kuko yawushinze mu 1907. Mu gutangiza uyu muryango wari ugizwe n'abana b'abahungu gusa mu rwego rwo kudaheza bashiki babo. Baden Powell nyuma yaje gushinga umuryango w'abagide abifashijwemo na mushiki we Agnes Baden Powell. Uyu muryango w'abaskuti ufite intego zo guharanira gushyira hamwe mu rugamba rwo kugira iterambere bigizwemo uruhare n'urubyiruko, bakabikora bakoresheje imbaraga zabo, ubwenge, ubusabane no gusenga, bagamije guteza imbere aho batuye. Ni ibikorwa byabaye gikwira ku isi hose ndetse no mu Rwanda. Nakwibutsa ko uyu muryango wahageze mu 1968, utangirizwa mu cyahoze ari Kaminuza y'u Rwanda. Uyu muryango waje ukomoka mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.